Safa, maze guhamagara abantu, shu bambwiye ko bagiye kuza. Yego, yego mana, ese utari wambwiye we? Twavuganye mu kanya hacaho iminota 30, ubu bari mu nzira bagiye kuhagera. Yego ko Mana yanjye. Nshatse. Ni karibu. Abashuri, bite byanyu? Oh, Diane, dubanje bagiye. Nyamasire abakobwa, mana yanjye. Oh, Diane, bimeze neza cyane, neza pe. Mwicarire hano. Ese ko muba mutavuga, hano muba mwatuje, bimeze bite? Twaba twituje neza twakoze. Ubu nyine biba ari byose, mube ngo tujye twiganirira n'iki n'iki. Mwari muri muzihe story se? Natwe mutubwire twumvireho. Hari izindi story z'abakobwa bagira. Twabwa tuvuga ku basheri bacu. Aha nari nagatangaye, nta kindi Nta mwavuga? kindi rwose, ngo twagopfa se, ngo Ubu twagopfa. dusigaye dufite abasheri nyine batikoraho mu Kagira inkuru, mutubwire se. Nishe uko wabaye inzobe, nkora kugufata neza. Byahise jana. Yose uyu nguyu tutamureba. Yego. Pressure uhagaze. Cyane nkawe tubwire wa muntu, fashion ni yose kabisa. Muri kwisiga amazi aho nanjye ntabwo ari Ibaze wese umwana. Ufite abantu babitayeho. Sibyo rata? Gusa ubu ndasa neza kukurusha. Igisuko wambarize rata, wambarize. Anakazamo bya danger nyine, ubu mumbwire kandi muhamagare. Abasheri banyu muhamagare. Shaka uramurata. Ariko ni mu muntwara abakobwa ndabazi. Si ubu gutwaza kugira ngo bigende biteka reka. Nze muhamagare, nawe wahamagaye wa. Umva, njye namubwiye yagiye kuza tu. Gusa nyine ntabwo dushaka ko bababona, sibyo mwebwe? Kubera iki se? Kuko hari ibintu dushaka kubabwira. Mwandikiye akamesaje. Bari buzane, mwebwe murahita mujya mu cyumba tubabe tuvugane nabo nyine, tuzababereka nyuma ntari. Nta kibazo. Sibyo? Bari guhamagara ahubwo bose bari guhamagara. Abona baraje aha muri salo, urabona y'abantu wawe. Ceceke, ceceke neza utamenya ndaba. Wacecetse. Alo, wishu wishu. Saba turi ku muryango. Nyine ni muzi wi. Kutavuga ndikuvuga turi ku muryango. Mwinjire nyine, harafunguye. Sawa, ndiko twinjire. Sasha. Umva, bari bagiyemo. Abarabura ntibagenda bari. Umva, reka mubwire, reka baze hano ko twebwe nta mafaranga dufite, tubakure noneho tubone kugera. Ndebera sha, wandebeye ko nayifunze neza. Ngenda gute mu maso? Urasa neza ahubwo. Imisatsi yanjye ntabwo ijagaraye. Ijagarayemo gake, ariko nyine gusa nabi. Gushamba barakomeza yagukunywa. Wawe. Yeah, nite. Sawa. Cyangwa. Sita. Umeze gute se? Sawa bébé. Nari mbakumbuye ntabwo wabyumva. Wawe, nari ngukumbuye pe. Yego. Yeah, ni karibu pe. None. Kiss me. Okay. Ah, ni karibu pe. Okay. Sorry, mbanze nkora telefone nkayita. Nakubona nyine. Urabibona ariko ahantu hose. Cyangwa uhagaze ubona n'iki n'iki. Alright, umva ntabwo bisubiza. Urasa nk'amasaza. Byatari ubu ngubu umuntu ari gukorera ingodo. Reka. Ngomba kugutarisha ukamera neza. Ugomba kunarisha. Ukaba usa neza. Reba ukuntu inzara zanjye zimeze. Do, reba do, noneho hano ho baravunitse, ndeba. Wabaye. Imisatsi yanjye do. Ariko ibyo turabikemura, subizi ibyo turabikemura. Cyane cyane, yumva nta kibazo, ariko nanjye urabizi ko ngukunda. Yawe. None se? Urabizi ko ngukunda cyane pe. Nyine zana turebe ko nta mafaranga Oya, ariko nakubwiye ngewe n'iki cyo kunywa. Mfite itihemu nyine, nimba ababorose babagira icyo kunywa Reka bagira. duhamagare Kadogo, noneho nyine bigenda rero Nta ibyanyu. kibazo, singisekeye. Kadogo. Mwana, njye ndi kumva umupeti. Kadogo. Ibintu yabizana Akadogo. Mabuja. Ese ubu ntabwo uba uri kumva igihe umuntu aba Ntabwo yaguhamagaye. ntabwo ntabwo uba wumva. Iki n'iki. Mabuja, aba ni abandi. Mbese birakureba? Abandi iki? Abandi iki? Ese Shuru, hano uno mugabo agira ijambo ryinshi. Kiba gitoraguye. Avuga ibintu biterekeranye nyine, niko tumukunda. Okay, none se mbaza. Hano nari mfite ATM, twashaka ko tuzanira icyo kunywa. Ese hariya ku botike baba bagira icyuma? Bafite icyuma bakozaho amafaranga. Baragifite? Yego. Genda ukizane, badukure amafaranga tuvemo. Genda ubabaze wumve ibisabwa, nari ndahita nzana ikarita. Umva, abanyamagambo. Cyane nta discipline kigira we kuki. Umva, sizo. Nubaha abakesha. Yasi kwa iki cyana wagitoraguye. Umva, nanjye ntabwo mba nisabwa Izo kubera nzererezi ibibazo umuntu hano. agira. Ahubwo ikintu ndi kumva, sibyo? Agira ibigambo Mami, bigamije reka tuvemo, byabanje. dufate uriya mukire, noneho twe turagaruka dusanga ari ibyo babisinze, twishyura, twishyura. Ariko sikari ibyo. Ari ibyageze. Nyine ni butike. Eh, mabuja, nibaye agakingirizo umuntu gafite. Imbere. Ngaho imvira. Umukire mwamukoreye. Urumva, mabuja, nakunda kwazana nanjye. Uze kubara amafaranga yose usigaye atashuba. Nyine Ibisazi. Nyine ubwo ngubwo muratubwira, sibyo? Ariko ndaguhamagara, umva, telefone ntabwo iri buveho. Nyine turi kumwe, tubageze hanze se? Nareba, ariko mwanaduherekeza mwabwira. Chéri, ntutinde. Tubageze hari imbere. Bye. Tubageze hari imbere. Yo, Fani. Yo. Meze ute? Ni sawa. Ni fresh. Nera nagukumbuye. Nkumbuye mu buhe buryo? Ah, umva, stop. Uratashye? Ntashye, ngiye mu rugo iwanjye. Sha. Mabuja yazanye abagabo rero, wa mukobwa we. Siko abatuma nanjye ndi kumva na ntacyo. Ariko uburaya buraguye. Ubwo nawe uri kumva nyine washize tu. Ntabwo ari uburaya ahubwo. Fani, none man ngenda gukunda man. Kumva n'undi amajana baba barimo natwe twabijyamo njye nawe tu. Tukagira nta birenze. Uri kumva nanjye ushaka? Tukagira hakuze ukuntu uteye neza. Umva, reka nkubwire. Nanga akamenyero. Ngaho. Mbwira ibyo mbwira nikomereze nigendere. Ubundi ikintu umana ni uko ugira amagambo menshi cyane, ubundi bimeze bite? Ntabwo babyemera. Ibiki? Ubundi ntabwo bakuroze? Aya ndi muzima. Shanjye mbona utuzi seriye kandi. Aha nayo mutabyemeye, nayo nanayagaye, nari ndi kugira tugere nawe, ariko ba mabuja baduteye imitima mibi, sa narikomereza. Sa. Ubonye bari abakobwa ukuntu batwimba. Umva, ngewe barantunguye ngo bafite abasheri b'abakire. Umva, nawe byibaze, umusheri araje hakurya, unamurata umwereka abakobwa bagenzi bawe, uhise wirukanka ati mujye mu cyumba, mujye muza, barantunguye pe. Nayo marete yacu. Namuhungiye. Kwama bagiye kundi se nari none badayi. Ntabwo bi Bana we yigwi na phone za banki yawe phone ni ebyiri kuri nani harimo na boro ya banki turabafasha, harimo na kit kiri mu banki ubuse uzi aho baba abakobwa se natwe ntabwo mbazi. Ibi turabijugunya tumuhana muri rukundo aya turaza kuyabona tuyabona wowe shyiramo gutya mu isakoshi akuntu kano kaboro gakubita nk'umufungo burya ngo turawukuramo uretse nkwereke ko dufitanye deal na bariya bakobwa mani turakuramo umufungo tunawubare tuze dupasure rero barababona ko kumukana zabo murakoze cyane rero kano kaboro yinjiye tukaganira cyane gutya nta n'umuntu wafana deal ko Bite? Sawa. Twari turimo turataha, tuba tuvuye kureba abashuti bacu. Banyibye telefone yanjye n'isakoshi irimo amafaranga. Mva. Nyine nari ndi kumwe n'uyu mushuti wanjye, turimo kugenda twiganirira, tugeze aha ngaha bahita banshakuza telefone, bari abasore babiri. Harimo amafaranga angahe? Harimo amafaranga 200,000. Mana yanjye. Wowe nta kintu bagutwaye se? Yani bareke mushuti wanjye bari nyirakintu. Afande. 200,000 kubyaka umukobwa nk'uyu nguyu agashakisha. Yanjye nari ngiye kuyishyura. Icyo ntabwo ari cyo cy'ingenzi. Ibisambo tuzabyira gute koko? Twebwe rero muri iyi karitsiye tuzi ko hari ibisambo byinshi. Turi abakozi bakorera urwego rw'igihugu rw'iperereza, turwanya ibisambo nyine bihohotera abantu muri karitsiye, sibyo? Ihangane turagufasha, ibyo bisambo byaba biciyeho. Baciye hariya muri kariya kayira bahita birukankiramo, tubirukankanye baterura amabuye baratwirukankana. Okay. Muduhe nomero zanyu. Izi nimero tugize icyo tumenya twabafasha, sibyo? Baho ariko mujye mumekinga kuba neza niba inzira muri kugendamo zishobora kuba zizewe, sibyo se? Urabona ko nk'aka kayira gashobora kuba katizewe, muba mugomba kugenda mufite nk'umuntu ubaherekeje, sibyo? Ngambwira nimero zawe mbashe. 59. Tuza aho muri izo mbwa tuzazifata kuko ndabizi neza hariya twa hesitaye kamera, sibyo? Bigira ikibazo nyuma y'iminsi 2 3 gutyo urumva tuguhamagaye tukubwira ko twabagufatiye, sibyo? Kandi wigira ikibazo rwose mwihangane turabafasha, sibyo? Mwihangane turabafasha nk'uko dufasha n'abandi bose, siko bimeze? Kandi ihangane, sorry kabisa sister, ndabona rero utahubungabanya cyane mufasha, sibyo? Mugire umunsi mwiza, sibyo? Harya ngo bace muri kano ako kayira kawe hepfo hari ahahagaze uriya musore. Sawa, mukomeze mwihangane, sibyo? Tuza abantu Bigenze gute? Cyagiye dusohotsemo nyine nk'aho twagiye tugeze hariya ku muhanda wanyu, turi gutambika nyine tuba duhuye n'abasore babiri baratwambuye nyine barirukanka, tugerageje kubirukanka abo bahita batoragura amabuye nyine baratwirukanka. Sha duhuye na polisi nyine turayibwira, ariko polisi murayibwiye kuturebera baturebere niba wenda bari bubabone. None se reka wowe nukomeza kurira n'ubundi ntabwo ari uburyo bw'ibibazo, urumva? Nakundi kandi ndakwihangana kuko na polisi yavuze ngo ishobora kubabona barahita batubwira. Shamishu ihangane, sibyo? Ihangane ni ukuri. Alo? Ni sawa? Mbonye nceceke. Yego? Yego. Yego. Muri hagana hehe? Yego. Reka tuze, murakoze cyane. Kuko muri kuturenganya. Ceceka sha, ntabwo ari mwe mwazengereje karitsiye. Ntabwo ari mwe hano. We mukingo cyangwa umanyura urwo rutwe rwawe amugara. Ntabwo twe turi ibisambo. Ntabwo muri ibisambo. Ceceka aho ngaho. Ngende irimbira hariya hirya. Uririmba izihe? Uraririmba? Aye, hip hop. Ubu niyo mpamvu urumogi ntabwo rwakwica. N'ibi byanga byawe. Mbese ntabwo kuririmba ari ibyanwa. To mwese mwatetse ibyanwa. Dore izi ngofero. Afande, ariko Peti, unakurasa ko muri kuturenganya afande. We. Ubu ntabwo ari mwe mwazengereje karitsiye? Reka abo bakobwa baze tukwereke. Nta kibazo, ariko nimba atari mwebwe turaza gukora. Wumva? Iperereza rirakora akazi kayo. Mugire amahirwe dusanga atari mwebwe. Ntabwo ari twebwe. Twe ntabwo twiba, twe ntabwo tujya twiba. Ntago mwiba. Wabaza n'abantu bo muri karitsiye aha ngaha barabizi. Niba atari mwebwe biraza kugaragara. Afande, Sawa. ngende umusani. Afande, urabona nakwiba njyewe? Ureba nk'igisabo. Afande, ndazira ukosa. Icyo nta nubwo bakigira. Afande, none se uragira ubwoba? Nta kintu nkinzwa, nta kintu ngira, ndagira ubwoba. Sawa. Ntabwo ari wowe wazengereje karitsiye? Wapi kabisa. Eh, ntabwo ari wowe? Ifoto zawe ziri ahantu Ntabwo ari wowe hose. nahoze. Ifoto? Ifoto zawe ziri ahantu hose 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 mu mujyi wa Kigali zirahari. Ubundi witwa nde sha? Witwa nde? Amazina yawe? Njye banyita ke. Ufite irangamuntu? Yego. Bizana hano. Wowe se kutayita uragira ngo mbisubiremo? Nanjye yaratakaye, afande. Mishu, tujye kureba abo bantu bataragenda sha. Genda tudasanzwe bagiye turi kuhari. Kuramo. Nkawe. Yewe orena do ni ba bajura banyibye. Dore nayo ya shakoshi yanjye zana none aha ngaha ndebe n'amafaranga yanjye karimo na telefone yanjye. Mana wowe usa ubaruzuye Ukuntu birukankaga Yarangaye sister, yarangaye. 200,000. 200,000. Yabari vuba vuba. Dusanga tuzuye. Nita mbarasa. We, Mwavuze ko mutari abagigama. Barava base. Ntabwo turi abajura. Wowe. Afande, njye ntabwo ndi umujura. Ntabwo wavuze ko utari Njye ntabwo ndi umujura, afande. Ubwo amafaranga ni aya? Aya mafaranga ni aya kandi. Subizamo rero amafaranga Subizamo. yanjye. Noneho ugenda isakoshi, uri umugore wowe. Uri umugore wowe. Wowe ntabwo ari Wowe uri umugore. Barebe nimba yuzuye. Iyi sakoshi ni yanjye. Hasoni. Ukuntu bikarakasaga badutera amabuye. Nimwe mwazengereje karitsiye? Mwabateye n'amabuye. Badutera amabuye birukanka. Baga ari wese n'abantu ni bose. Mwese nimwamure. Ibindi bisambo mukorana? Nawe uri kubeshya. Ntabwo ari njye. Muraziranye wowe? Ibindi bisambo mukorana biri he? Ni ukuvuga ngo bajya kwiba, Mana we. bava kwiba bakaza kubatereta. Murabazi cyane mubazi. Ndanumiwe. Ntabwo mubazi. Siko mbabwira ngo murambye ntimurambye. Murambye hasi vaza. Namwe turaza kumenya ibyanyu. Reka reka. Nuko duhuye n'umuntu aduha ino sakoshi ngo tuyimutware kwa Yewe mbega abantu bari kubeshya, mwayidushikuje mukiruka. Bakadutera n'amabuye. Twagerageza no kubirukankana mukadutera amabuye. Ubu se twaba turi kubabeshyira ngo bitumarire iki? Abakobwa ntabwo tubazi. Barabihakanye ye, barabihakanye. None ibi tubasanga ni izande no sakoshi tubeshya. Muragaragaye. Amafaranga Cyokora umva, cyokora mana polisi, mana umva ikora akazi. Mwese twe turi bande? Bon. Twitwa bande bamutuye? Mwumve muceceke mbabwire. Sibyo? Umva se. Noneho amafaranga ngaya urumva? Mugende niba tuzuye. Sibyo? Tugiye kubajyana kuri burigade tubafunge. Murakoze Noneho cyane. nyuma yo kubafunga ejo saa 3 tuzaza kuri polisi mutubwire ayo mwabuze, uri kumva, noneho tuyabaryoze. Nta kibazo. Kuko iki gihugu gifite umutekano, ntabwo mwebwe mwaza guhungabanya igihugu gifite umutekano we. Na make mwakwema. Ndumva Ko nakurasa wowe. tubireba se nidusanga tuzuye muza Nawe. bibazwa byo muzayagaruza. N'ubundi badufashe twe. Iyo sakoshi niyo babambuye. Bo, sawa, migendere. Murakoze. Nawe ni mwebwe turaza kuba. Yego turabizi. Aha ndumiwe ko. Nk'ibi ngibi byiba. Afande, mutubabarire, ntabwo tuzongera, ntabwo tuzongera, afande. She. Mutubabarire. We imbere tugende. Kubona byiga bigenda byigize ibisitani mu mujyi wa Kigali gusa, nimwe mwayogoje Kigali yose. Coco imbere vuba, mwihute se.